ariko uzi guhigwa n'umuntu utazi byibura uyu muzi ntaribi hari n'igihe wamutanga ninde ushaka kunyica koko boss yapfuye baramubwinga imyaka 2 ishize uyu mugabo yarahemukiye abantu benshi ku buryo atamenya ninde yahemukiye imyaka 2 ishize imyaka 2 ishize 2 साल पहले मैंने ese nibiki nakoze imyaka 2 ishize nakaye kazi nakoze imyaka 2 ishize kari kunkurikirana ese ni bande bari inyuma y'ubuzima bwanjye kigabo kiribaza bande nahemukiye list bana mukore list y'abantu bose twagiranye amakimbirane imyaka 2 ishize iyo list ejo nyibone bose mbice ubwo bose nuko bica nta kurobanura nyine ubwo nyine umwanzi wazagenderemo barakwereka kuri no kuri ya nyubako wa musore atuyemo ka gakobwa kaje hano ka gakobwa kakaganga का फ्लैट कौन सा है 4th floor 401 yaje kubaza ati sanje singane kuri nivo ya 4 kuri nivo ya 4 dore ngaka ukomangana urugiro kinguye kaje kuri basanje singane wibike nakaganga kiga ubuganga kamenye isura musora barwaye gute ese umurwayi meze kuriya mbega mugire experience ku buryo umunsi azahura n'umurwayi nk'uwo azamenye uko yitwara zana do mu rugo rwa sanje singani mu rugo rw'umugabo wiburiye ubwonko bwibutsa muri iminsi ari kwica abantu ipusi ngaho yikangamo kakuri bantu injiye mu rugo rwa sanje singani nta muntu urimo agusanzemo n'igihe aba yakwibagiwe yibagiwe na gajina akavuga ati niwe gajini yabonye amagambo atsara ngo ihorere mwice gajini ati umukobwa yarishwe nyagasani iyo nzu y'umugabo hano handitse ngo mushake uri yaranditse ahantu hose kurira amafoto ari hano mukubwira amafoto ari hano ahajya kurira manager we umuntu wapfuye atuye namurangije yaramuvivuye ubona aramuvivuye kureba undi uyu nawe naramuvivuye yavuye mu murongo itariki 10 z'ukwa gatandatu z'ukwa 2000 na kanga yagombaga kwica gajini ifoto ya gajini arayibika nyagasani umukobwa zigajini ejo yaje ku kigo cy'amashuri kiwabo ni utera n'inkunga ikigo cyabo akora nanjye ari ubwo bw'amashuri mba ntera inkunga hari ibigo by'amashuri usanga kimwe cya kabiri cy'abana bahiga bishyurirwa na Rock Entertainment noneho gukingura no wa mupolisi ava mu kabati gaho ye yagasani